komeze kubifuriza kugira ibihe byiza aho muri hose mukurikiye Izuba TV nkuko mu kanya twahoze tubibabwira tugiye kwinjira nyine mu kiganiro kigaruka ku mikorere y'ikigega Nzahurabukungu kizwi nka Economic Recovery Fund cyangwa se ELF mu magambo ahinnye ni ikiganiro kigamije gufasha nako ni ikigega kigamije gufasha abantu bafite imishinga yazahajwe nyine n'icyorezo cya COVID-19 kimaze iminsi gikora ariko noneho tugiye kureba mu byukuri abantu badasobanukiwe iby'iki kigega gitanga inguzanyo y'amafaranga nyine mu buryo bwo kugira ngo abantu bafite iyo mishinga yazahajwe n'icyorezo cya COVID-19 bakomeze n'ubundi bucuruzi ibi bikaba byaranakozwe mu rwego rwo kugira ngo COVID-19 nubwo yakomye mu nkokora ubukungu bw'u Rwanda ariko abanyarwanda bongere batera intambwe igana mu buzima busanzwe ngira ngo rero ubwo muraza namwe kugenda mutanga ibitekerezo muri iki kiganiro ntari kumwe ntari genyine ahubwo ndi kumwe n'abatumirwa amaze kugera hano muri studio za Izuba TV turi kumwe na kwikiriza Jackson ushinzwe ibikorwa mu ishyirahamwe ry'ibigo by'imari ni ishyirahamwe rizwi mu mpine nka Amir ndagira ngo tumwakire neza muri studio za Izuba TV akoze cyane kamera turi kumwe kandi na Bwana Sikubwabo Inosa we ni umuyobozi wa BDF ni ikigo ni ikigega kishingira abantu ingwate BDF ngira ngo abenshi murayizi Bwana Inosa namwe tubakiriye neza akaba ari umuyobozi wa BDF nyine mu karere ka Ngoma tukaza no kuza kwakira ariko mu minota iri imbere n'umukozi wa karere ushinzwe cyangwa gukora mu ishami ry'iterambere guhanga umurimo ndetse n'amakoperative nini ishami rifite mu nshingano ubucuruzi ubwo rero muri iki kiganiro na batumirwa turi kumwe mbibutsa ko ni ikiganiro mugezweho na radio Izuba ndetse na Izuba TV ku bufatanye n'ikigo cy'igihugu cyangwa se n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere arirwo RGB ku nkunga ya UNDP akaba ari ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku iterambere muri kumwe rero nange kamarade ndagira ngo dutangirane na Bwana Sikubwabo Inosa uhagarariye BDF mu karere ka Ngoma nubundi aya mafaranga haraha turuka agiye kutubwira ariko akagera mu kigega cya BDF akabona kuzagera ku muturage ndagira ngo Bwana Inosa mubanze mudusobanurire iyi ELF uko yagiyeho ndetse n'impamvu inyura nyine muri BDF kugira ngo amafaranga agere ku wagenewe bigenda bite hanyuma twinjire n'ubundi mu kiganiro abantu bamaze gusobanukirwa neza iby'iki kigega murakoze cyane nk'uko mwari bamaze kubivuga amazina ni Inosa Sikubwabo abampagarariye BDF mu karere ka Ngoma ELF rero nk'uko mwabisobanuye ni ikigega cyashyizweho kugira ngo gifashe abafite imishinga yose ifite ayihuriye n'ubucuruzi ariko yagizweho ingaruka na COVID-19 kugira ngo nibura iyo mishinga yagizweho ingaruka na COVID-19 yongere ikore nyuma yaho COVID ikomye mu nkokora imwe mu mishinga cyangwa se hafi ya yose mu bicuruzi igasubira inyuma abantu bakabura akazi ndetse bimwe mu bikorwa bigahagara burundu leta y'u Rwanda rero yo ishinzwe kurebera umuturage mu iterambere rya buri munsi ry'umuturage hategejwe icyo kigega kugira ngo ya mishinga yose yagizweho ingaruka na COVID yongere ikore ni muri ubwo buryo rero BDF mu kigega cyashyizweho kugira ngo gicunge amafaranga ya leta cyane cyane y'inkunga ndetse n'andi mafaranga yose anyuzwa muri BDF ayo mafaranga ya ELF yaje kunyura muri BDF kugira ngo BDF yashyikirize amasako kuri ba bantu bose bazabashikije ubusabe bwabo muri sako kugira ngo babashe kubona kuri ayo mafaranga ntabwo ari amafaranga y'inkunga ni inguzanyo ariko iri ku gipimo cyo hasi cy'umunani ku ijana muri rusange rero uko ibisabwa kugira ngo ubone iyo ELF cyangwa se ayo mafaranga agufasha kuzahura ubukungu icya mbere ni ukuba wari umaze igihe kingana n'umwaka ukora ipatanti yawe igaragaza ko ari ipatanti yo mu kwezi kwa mbere ukwa kabiri ukwa gatatu 2020 cyangwa se utaba ufite iyo patente y'ukwezi kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu 2020 ukaba ufite y'ukwezi kwa kane kwa gatanu kugeza mu kwa 12 2020 ariko icyo gihe tugusaba ni patente yo muri 2019 icyo nicyo cya mbere tureba ikindi nk'umucuruzi
ugomba kugaragaza mu nyandiko umushinga wawe ugomba kuba ufite mu nyandiko kugira ngo turebe nyirizina ibikorwa rufite mbere aho byagize ihungabana tukareba naho dushobora kugenza gute gushyira imbaraga kugira ngo ayo mafaranga aza gufasha nyirizina noneho kuzahura bya bikorwa byawe ikindi no kuba ufite birumvikana ugomba kuba umunyarwanda birumvikana ariko n'umunyamahanga nawe aremerewe ariko mu gihe yujuje ibisabwa kuba ufite irangamuntu kuba ufite icyangombwa kirangamimerere ndetse no kuba ushobora kugaragaza ko cyangwa ushobora kwerekana icyemezo gitangwa n'urwego rubishinzwe ndavuga rw'akare ushaka kuba rw'akare cyangwa se umurenge cyangwa se akagari ariko cyane cyane benshi bitewe nuko bafite urwego rwabegerejwe rw'akagari tubasaba icyemezo cy'akagari kigaragaza ko ya mishinga yabo koko yagizwe ingaruka na COVID-19 ikindi hari imirimo imwe n'imwe tutahagaye amafaranga cyane cyane nk'abafite ubucuruzi bijyanye n'utubari ariko uyu munsi baremerewe nabo bo n'umwihariko kuri bo tubasaba n'icyangombwa kibemerera ko bagomba gukora iyo mirimo y'utubari gucuruza akabari gucuruza akabari ntago mbere twabyemeraga ariko nyuma y'iminsi nkinga nk'icyumweru gishize ubu nabo bafite uburenganzira bwo kugeza imishinga yabo kuri sako mu gihe bafite icyo cyangombwa kibemerera gukora nk'akabari kandi ko akabari kujuje ibisabwa kuko iyo akabari katujuje ibisabwa ntabwo gahabwa icyo cyangombwa iyo rero umurenge watanze icyangombwa kuri uwo muntu ufite akabari ashobora nawe kugenza gute kuba yagana sako asanzwe akorana nayo noneho bakamuha ubufasha bujyanye n'iyo gahunda yo guhabwa amafaranga ya RF muri kure ni programme izamara imyaka ibiri kuko ntabwo dushobora gutanga amafaranga arengeje imyaka ibiri urayishyura mu myaka ibiri nta mwaka wa gatatu keretse niba leta y'u Rwanda yo ishobora gutekereza ikavuga tuti reka twongere igihe ariko kugeza ubu ntabwo RF iri kurenza imyaka ibiri dufite rero n'amahirwe nubwo uyu munsi turi gutanga miliyoni imwe dufite andi mahirwe yuko ashobora kuva kuri ya miliyoni imwe yagenwe ariko nibura akagera nibura kuri miliyoni eshanu kandi bidatinze nabyo ndizera ko leta y'u Rwanda nabyo izabigera kugira ngo umubare munini w'abashaka iyo serivisi wiyongere murakoze arakoze cyane bwana Sikubwabo Innocent uyobora BDF hano mu karere ka Ngoma ndagira ngo noneho wenda mbere yuko tuduha umwanya bwana Kwikiriza Jackson ushinzwe programme cyangwa se ushinzwe ibikorwa mu ishyirahamwe ry'ibigo by'imari harimo ubwo na sako inyuzwa amafaranga kugeza ubu ngubu mumaze gutanga nangahe mbere yuko wenda tumuha umwanya nakiriye angahe mumaze gutanga angahe okay ubu imibare ubundi ntago ni kuvuga ngo muri igihugu cyangwa ni muri Ngoma gusa tuvuge wenda muri Ngoma kuko nubundi okay muri Ngoma tumaze gutanga nuvuga ngo tumaze guha abantu barenga kuri 52 ubwo ni hafi muri miliyoni 51 n'ibihumbi hafi 500 gutyo kuko ntabwo iyo tuvuze hari abashaka miliyoni ariko hari n'abandi bashaka munsi ya miliyoni ni ukuvuga ngo si ihame ko umuntu ntabwo ari ihame n'ibihumbi 200 n'ibihumbi 200 nta kibazo yego ni ukuvuga ngo miliyoni ni plafon ni max ni ukuvuga ngo niyo mafaranga ya nyuma ariko ushaka n'ibihumbi 100 ibihumbi 300 ibihumbi 900 ahubwo tubyara dufasha kubera ko ni naho umubare wagenza gute wakwiyongera amafaranga akanabonwa n'abantu benshi n'abantu batandukanye turaza kugenda nabyo tubigarukaho ndagira ngo duhe umwanya bwana Kwikiriza Jackson ushinzwe programme mu ishyirahamwe ry'ibigo by'imari ibigo by'imari nyine harimo na sako ni ishyirahamwe ryitwa Amiri ndagira ngo namwe tubahe umwanya hanyuma mutubwire murabanza mutubwire kuri iri shyirahamwe icyo rikora n'icyo rimariye abaturage hanyuma munatubwire uburyo iyi gahunda ya ELF nayo uburyo inyura hariya muri sako ndetse ikanagera no ku muturage kandi akabasha kubona ayo mafaranga nyine ubukungu bwe bukaba bwazahuka ya murakoze cyane kamarade nk'uko nari nabibabwiye nitwa Jackson Kwikiriza nkaba ndi umuyobozi mu ishyirahamwe ry'ibigo by'imari ushinzwe ibikorwa cyangwa se programme nk'uko wari wabivuze nk'uko ubivuze rero ni byiza kugira ngo abantu bamenye n'iryo shyirahamwe ry'ibigo by'imari mu Rwanda icyo bisobanuye
irishyira hamwe ryavutse mu mwaka wa 2007 ritangijwe n'ibigo 32 ubwo turavuga icyo gihe zari zitwa za CAPEC ariko hari n'izindi twita limited companies zari zihari bagamije kugira ngo bishyire hamwe barebe uko bakemura ibibazo bahura nabyo umunsi kuwundi inshingano zacu rero twebwe nka MIR cyangwa se iryo huriro ry'ibigo by'imari cyane cyane ni inshingano ziri mu bice nka bitanu ikiri ku isonga ni ugukora ubuvugizi ni ukuvuga ngo mu bigo by'imari bitandukanye haba harimo ibibazo bitandukanye kandi buri kigo cy'imari sako cyangwa se ikindi kigo cy'imari biragorana kugira ngo ajye gukora ubwo buvugizi hirya no hino bikaba ngombwa rero ko ryashyira hamwe ariyo rihuza ibyo bibazo tukagenda noneho tugakora ubuvugizi bishobora kunyura mu nyandiko bishobora kunyura mu guhura n'abafatanyabikorwa batandukanye tugakora inyandiko imwe ikora ubuvugizi bw'ikibazo kiri muri microfinance yego icyakabiri ni ukubakira ubushobozi ibyo bigo by'imari binyuze mu mahugurwa ushobora guhugura abakozi guhugura abayobozi mu buryo butandukanye icya gatatu ni ikijyanye noneho na gahunda yo guteza imbere imari idahutaza icyo twita responsible finance kuvuga ngo twibuke ko serivisi yo gutanga inguzanyo cyangwa se y'imari haba harimo ibyiciro bibiri hari utanga inguzanyo cyangwa se wakira ubwizigame ariko hakaba n'uhabwa noneho ya serivisi ese barakorana neza niyo twita imari idahutaza icya kane dukora ubushakashatsi tukamenya ese sekiteri ihagaze ite ubushakashatsi noneho tugakora inama tukagenda twerekana imibare ukuntu imeze bishobora kuba imibare ijyanye n'inguzanyo ziri mu bukererwe amafaranga ibigo by'imari bifite kugira ngo noneho dushobore gukora ubuvugizi n'abafatanyabikorwa bashobore kuba bakwitabira icyanyuma navuga noneho ni uguhuza abafatanyabikorwa baba baje muri iryo soko iryo huriro noneho akaba aribo begeranya abafatanyabikorwa bakabayobora aho bakwiriye kujya gukorera ikigo cy'imari bafasha ibi byose nizo nshingano dufite abanyamuryango bacu kugira ngo n'abantu batwumva babyumve bari mu byiciro bitandukanye iyo tuvuze ibigo by'imari iciriritse hari n'urwego noneho ushobora gusanga ari ikigo cy'imari iciriritse ariko kiri ku rwego rwa banki izo dufite eshatu noneho tukagira ibigo by'imari ariko biri ku rwego rwo hejuru izo twita public limited companies ndanga gutanga ingero kubera ko sinavuga abanyamuryango bacu bose noneho tukagira noneho ikindi cyiciro cya gatatu gahunda twese tuzi tw'umurenge sako zigera muri 116 ziri mu gihugu hose hatandukanye abo bose ni abanyamuryango bacu ariko hari izindi hari ibindi bigo byo kuzigama no kugurizanya bitari ku murenge sako ariko nayo ari cooperative yo kuguriza no kuzigama ishobora kuba nk'iy'abarimu y'icyayi y'ikawa zirahari nyinshi abo bose rero bagera kuri 157 ni abanyamuryango bacu nihuse rero turabihuza dute noneho na kiriya kigega Nzahurabukungu yego uruhare rwa MIR ni uruhe nk'uko harimo abandi bafatanyabikorwa inosoko yabivuze BDF Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi Banki Nkuru y'Igihugu n'abandi bafatanyabikorwa Minisiteri y'Inganda n'abandi bafatanyabikorwa Amiri ikintu cyane ireba ni ukureba niba ibyo bigo by'imari mbere na mbere byiteguye ese biteguye gukoresha ayo mafaranga biteguye kuyakira baza amasezerano arimo amabwiriza arimo barayazi abanyakwita abanyamuryango babo cyangwa abakiriya babo bazi icyo bisobanuye inshingano zacu rero nk'amiri ni ugukora mbere na mbere ubugenzuzi nk'ubu twakoze tumaze gukora ubugenzuzi inshuro ebyiri kugira ngo turebe niba ibigo by'imari mu by'ukuri byiteguye ese ubundi iki kigega barakizi bakizi bate tugakora raporo tukareba imibare tukayishingiraho twamara rero kureba ibyo ngibyo noneho tugatangira gutegura amahugurwa tugategura amahugurwa tukigisha noneho abanyamuryango bacu uburyo inguzanyo bazayikoresha tukabigisha uburyo bazishyura tukabigisha uburyo butandukanye ku buryo nk'uko inosa yabivugaga mu myaka ibiri bazabashoboye kwishyura ayo mafaranga ari na mbogamizi bahuye nazo icyanyuma navuga noneho nuko nubwo leta y'u Rwanda hari amafaranga ari muri icyo kigega ariko mu by'ukuri siyo yakora iyo mirimo yose nk'uko inosa yabivuze aya ni amafaranga y'inguzanyo ariko se ayo mahugurwa biragenda bite twe icyo dukora rero dushaka abafatanyabikorwa dufite abafatanyabikorwa batandukanye noneho bakaduha amafaranga kugira ngo dushobore guhugura bya bigo by'imari kugira ngo twese dusenyere umugozi umwe nuko bihagaze ubu ngubu kamarade urakoze cyane wenda mu kanya turaza kongera kuguha umwanya ariko noneho hagati aho ngaho nka BDF ukurikije uko mutusobanuriye mutubwiye ko
abantu bagera kuri 52 ubwo ni miliyoni 50 zingahe bamaze kuvaho cyangwa zimaze guhabwa abo bantu ntaga ari benshi ntaga ubwitabire buke nuko abantu badakeneye amafaranga cyangwa nuko ahubwo bataza makuru nta makuru hari yo kuri iki kigega murakoze nkuko warumaze kubivuga mu byukuri aya mafaranga miliyoni 52 ni amafaranga makeya cyane ugiranije n'abacuruzi dufite bafite imishinga igizwe n'ingaruka na COVID hano mu karere ka Ngoma ariko hari impamvu nyinshi wenda ndavuga mwebyiri z'ingenzi impamvu ya mbere nuko ubukangurambaga ntago buragira kuri bose ntago buragira kuri bose uje unarabirebera no mu mibare hari no gutelefona akubwira ati ese iki kigega bari kutubwira aya mafaranga batubwira bimeze bite ariko hari uburyo butandukanye turi gukoresha nko gukorana n'amanama n'abacuruzi cyane cyane mu mirenge itandukanye ndizera ko ubutumaze kugira mu murenge wa Rukumberi ari nawo kugeza ubu dufite umubare munini w'abantu bari kwitabira iyi gahunda ubwo nakubwiye imibare y'abo tumaze guha amafaranga ntago nakubwiye nyirizine iyo dufite ubu noneho iba applying kuko nko muri Rukumberi ubwabo kuko niho twabonye tuvuga tuti ahantu ko hatitabiri no gahunda cyane no kubera iki tuhashyira imbaraga ariko tuvuga dufite abantu 62 honyine umurenge umwe ubwo no kuvuga byahise biduha ishusho yuko nahandi turamutse tuhakoreye ubukangurambaga nk'ubwo twakoreye muri Rukumberi dushobora no kugeza hafi mu baturage bagera muri 500 bamaze kubona ayo mafaranga ni process rero turacyagenda murenge ku murenge ubwo turi gushaka kugira ngo nituva hariya tuye tukomeza sake tumanura kugeza igihe imirenge tugiye turiye urumva ni igihe bizadufata ariko amaradiyo amateleviziyo nayo twizera ko muri iki gikorwa bizadufasha kugira ngo iyi nkuru nziza igere ku bantu bose babashe guhabwa amafaranga ikindi kintu gituma umubare ukiri hasi harabatarabyumva neza cyane cyane nk'abakagombye kudufasha gushyira ino gahunda mu bikorwa ntago nabijya kure hari amasako atarabasha kubyumva dushaka kugira ngo badukorere abafite cyo nakwita inshingano kuri ku masako badufasha ngira ngo inosa nawe ari hano badufasha bwana Jackson badufasha bakegera abayobozi b'amasako yaba ari abashinzwe gutangizanyo yaba n'abayobozi b'amasako bwite bakadufasha kugira ngo iki gikorwa bakigire icyaba cyane ko turi kubona ko hari n'amakuru tuba dufite ushobora gusanga nko muri sako runaka wenda se abaturage bakagezaho proje zabo bamara kuzigezaho zikagenda zikamara amezi aya 4-5 bakanatubwira tuti bitewe nuko tubona ko banze kudukorera gahunda tugiye gukuraho dosiye zacu muri make ni imikorere mibi ya sako urabyumva ko ibyo bari kibazo aho umuturage ashobora kunyihamagarira nanjye ubwanjye nyuma yo kumpamagara nkagenda nkegera umuyobozi wa sako nubu bakorana gutanga inguzanyo nkamubwira ati hari abaturage yo kutu bafite ikibazo bamaze kugeza hano dosiye mu kubafasha iki turi kubitekereza turi kubikora ameza angahe akarangira n'uyu munsi tuvugana bakaba bagifite icyo kibazo nagira ngo rero n'abafite amasako mu nshingano za badufashe bakangurira amasako kugenza gute kwikumva iki kintu bafashe n'abaturage kucyumva kugira ngo tubone umubare w'abahabona n'amafaranga uzamuka urakoze cyane hagati aho ndahita nk'umwanya Jackson n'ubundi mufite mu nshingano n'aya masako bari kuvuga ananiza abaturage kubona aya mafaranga umuturage niba dosiye imaze amezi 3-4 nta n'igisubizo arahabwa mwebwe ibi bintu mubivugaho iki ese niki mugiye gukora kugira ngo izo sako cyangwa n'abayobora izo za sako babashe kumva yuko aya mafaranga aca muri sako akagera ku muturage hanyuma na sako ikazabona n'inyungu y'umunani ku ijana ngenda ngo wenda inosa yaratarabigeraho umunani ku ijana kandi mu by'ukuri amafaranga abacuruza atari nayabo ari ukuhanyura gusa ndagira ngo ibintu bivugeho ya murakoze cyane kamarade turabashimiye na inosa ndagira ngo ikiganiro kubera ko hari abatwumva n'amasaka arimo n'abagenerwa bikorwa barimo barabyumva sako ntago rwose yaziye kunaniza ba nyirayo ubundi se sako ni iyande tubanze mbere duhera aho ngaho sako ni yabari abanyamuryango bayo sako ntago ari iya manager n'ubwo ari iyo ushinzwe inguzanyo rero
tubisesengure neza kugira ngo yenda abantu batwumva batumva ko atava hanga akajya gutera sako abereye umunyamuryango amabuye haba harimo ashobora kuba harimo akazi kenshi sinshaka kubavugira ariko kiriya kigo gifite inshingano ebyiri inshingano ya mbere ni ugucuruza amafaranga inshingano ya kabiri ni ugufata neza abanyamuryango bayo mu byo mucyongereza babyita social performance nkuvuga ngo kureba ko abanyamuryango izo ni inshingano zabo barazizi yego rero haba harimo ibintu byinshi bitandukanye muzi ko sakwigendera ku mategeko hari amategeko igendera igomba kubahiriza ashyirwaho na banki nkuru y'igihugu uko inzira binyuramo kugira ngo icyemezo gifatwe hari ababyemeza iyo rero hagize ubikora hari akantu kamwe yirengagije hari igihe bishobora kumugiraho ingaruka n'ikigo bikakigiraho ingaruka so nago bisobanuye ko yenda simvuze ko hari abatabitinza yenda birashoboka ariko kino nshaka kuvuga sinyeka ko yaba bitinza nkana kandi impamvu nyamukuru cyo kigo kibereyeho ari ugufasha abanyamuryango bayo kubera iyo mpamvu rero amiri kubera ko natwe tubizi tuza abanyamuryango bacu ahari imbaraga nkeya aho akeneye ubufasha niho hahandi navuze yuko imbaraga twazishyize none twabanje gukora ubushakashatsi tumenya hari ikibazo ngubu ngubu twakoze ubushakashatsi tusaga 65% ya y'ibigo 162 twakoreye mu bushakashatsi mu gihugu hose twasanze abiteguye kujyana n'ikigega ari 65% bisobanuye iki bisobanuye ko 25% bagikeneye ubufasha ubuhe bwo kuba gusobanura icyo kigega gikora kubyumva yego wabyumvisha ibintu twe twahereye ku bushakashatsi niba baduhaye 65% biteguye 25% n'umubare munini niba tugiyeyo tugasanga abazi neza ibisabwa izo ni ibintu twagendaga tubaza abazi ibisabwa kugira ngo uyinguzanye mu ikoresha bya bindi nusa yasobanura nibangaye tugasanga biri munsi ya 60% twebwe ubwo twabonye akazi aho rero tumaze gukora ubushakashatsi twahise dusanga umufatanya bikorwa witwa nguriza nshore umufatanyabikorwa wacu tuganira nawe noneho atwemerera ko twatangira amahugurwa yo kwifasha abantu kwitegura kwakira inguzanyo bakanayiha abanyamuryango bayo ndetse n'uburyo bazishyuza ubu tuvugana tumaze guhugura amasako 171 mu gihugu hose ubu tugiye gukurikizaho ikindi kiciro icyo tugamije bwana Inosa tugamije gukemura ako kabazo ese birapfira hehe ese barabizi ibisabwa nibiye rega twebwe mwamiri nabo twakwishimira ko ikigo cyakwihutira kwakira 100,000,000 kititeguye kuyishyura twe twishimira ko ayakira yiteguye azi nibisabwa ese uzi ibisabwa nabo ari kwihutira gusa n'ushobora no kuyakira nawe akayatanga yayatanga akayaha batabyiteguye mwumva akazi kaba kari muri bya bigo by'imari nivuga ngo amafaranga ntabwo yazana ngo agume hariya gusa arayazana nawe akayatanga ni ukuvuga ngo wenda nguce mu ijambo gato mu yandi magambo ibi byangombwa Inosa yavuzemo umunyamuryango asabwa ipatante ibaruwa ibisaba inyandiko igaragaza ko yahombye koko cyemezo cy'akagari n'ibindi ashobora kuba byujuje ayo mafaranga ntayahabwe kubera uko bamubona umunyamuryango ashobora kuza kuri saka ibi byose abyujuje amafaranga ntibayamuhe oya ntabwo bishoboka ari amafaranga agera kuri saka kubera ko hari abayasabye ako kantu kumvikana ni ukuvuga ngo aza yasabwe uko nibyo yohereza muri BDF ni ukuvuga ngo ajya kuyasaba muri BDF already afite abantu bayakeneye agera kuri sako asunikwa ku munyamuryango na ahantu tubitandukanye sako ifite andi mafaranga icuruza ataraya ngaya ahungaho bashobora umuntu kugira akagira ariko ya BDF iyo BDF yarekuye nuko iba yarabonye abantu bayasaba uyu muntu asaba ngahe uyasaba ngahe iyo ateranyije bangahe bakayoherereza sako nta kindi kintu kiriya guko kubikora byabyo akahita bayahereza ninde werekwa umushinga cyangwa se ibi byangombwa byose yerekwa sako sako irabanzika sako umunyamuryango arabanza agasaba sako kuko uyibuke ko umunyamuryango asaba inguzanyo sako yego ibyo nabyo biritemo iki bindi byiciro hari umunyamuryango wari ufite inguzanyo muri sako mbere ariko covid je arahomba ntabwo ntiyashobora kwishyura ashobora kuvuga ati munyongerera ikindi gihe cyangwa munyongerera andi mafaranga mu nguzanyo ye bwite
noneho ugasanga yenda sako nabi yafite ayo mafaranga ashobora kuvuga ati noneho nari ukoreraga ku giti cyanjye nafite inguzanyo ariko noneho nashiriwe ni mu mafaranga noneho agasaba sako yasabye sako rero imubwira ko yenda amafaranga yayo twibuke ko sako ishobora gutanga amafaranga y'inguzanyo kuzahubura ubukungu bwo mu murenge wa Rukumbere n'urugero nanze bwa Inosa idakoreshera BDF ibyo nabyo turabizi yego ariko igihe sako umuntu asabye bagasanga amafaranga nago bayafite yose nibwo nawo naho bakomeza n'uri bakajya kushaka kuko ari amafaranga abaza ibizayishyura muri BDF nibyo Inosa yavugaga bakaba bavuga bati bakavuga bati noneho kuba yakiriwe baye make kadufate noneho nariya kuko yo arahendutse tuyagurize abanyamuryango bacu bazamuri nuzo noneho aho ngaho dusubiye kuri ka kandi sakure banzikareba uyu muntu yujuje ibisabwa kujya ngo ninjya kujya muri BDF batazangora bya bindi afite cyo twita checklist mu cyonyo nokagira reba ah uyu muntu yujuje ibisabwa noneho akazamura dosiye hehe muri BDF BDF nayo ikongera ikareba yasanga byuzuye ikavuga ati aba bantu ko ari 10 uko ari 50 nimbaha amafaranga mwoheze kuri sako ya kanaka itanga ya mafaranga nakibazo nubwo buryo binyuramo bikagenda ariko si nyeka ko amafaranga yava muri BDF yazi yabantu runaka ngo yongere yicare hari ibyo nabwo nyeka ko bishoboka hanyuma Inosa icyo wowe wita ko sako aba mwe mu bayobozi ba sako bazana amananiza ubwo guhagataho niki okay no kuvuga biri mu ngere zitandukanye biri mu ngere zitandukanye eka wenda mfate urugero rufatika mbere yuko tunyuza service cyangwa se na produit muri sako tugomba kuba dufite icyo bitanye amasezerano y'imikoranire yego ni cyambere ntago twanyuza service cyangwa se produit muri sako runaka tudafitanye amasezerano y'imikoranire so mbere yuko rero ino IRF iza twabanje gukorana amasezerano y'imikoranire n'amasako harabatinze kuyasinya ariko hari nabandi babyihutishije basinya vuba vuba ibintu bigenda neza ariko kugeza ubu mu karere ka Ngoma twebwe nta kibazo dufitanye n'amasako mu kijyanye no gusinya amasezerano bose barayasinya tugeze muri gahunda noho sasa yo cyo nakwita implementation aho niho habera ikibazo gushira mu bikorwa ya gahunda ya IRF aho niho hazaramo ikibazo ugasanga wenda nk'umuyobozi aravuga ati ntago ndabyumva neza ntago biranzamo neza ngiye mfite hanjye amafaranga ibihese nese iyo safwa mugani yavugaga ni ya niye nyine urabyumva kuko ningiye tuzifite kuko wenda nabatsinze ariko izo ngiye tuzifite ugasaba kwambwira ati ti rwose ntago ndabyumva uburyo ki ngiye kwaka amafaranga ngo nuko umuturage yumvishije ko ari amafaranga hari kandi nanye mfite ama depo ngaho nabuze icyakora so urabyumva kuva kumva ko afite ama depo adashobora gutanga inguzanyo ya IRF kandi wafite ayo ari aho ngaho adafite icyakora yabuze abayatwara akumva ko adashobora kugenza gute kwaka andi mafaranga so sinzi nibwo byumva ndi kubyumva aha icyo ni kimwe ikindi ushobora gusa baravuga bati amasi tujya twumva hani ngo amasezerano yanyu ngo hari ibibazo abafite ubyumva no mu gihe we yumva ngo yumva bivuga ngo amasezerano kandi ku byukuri ni nawe mubwiye ati owe egera n'abayasinye wumve ko hari ikibazo nkureka ngo nkurugira nko muri sako reka ngiye kubivuga mu izina muri sako ya ingoboka mutendere ubu tuvugana tumaze kuyiha phase ebyiri yego sako ya kibungo tumaze kuyiha phase ebyiri sako ya Remera tumaze kuyiha phase ebyiri abo bose maze kubwira n'abantu bumva ibintu rwose ushobora kubwira umuntu ati ngiye ibyo muvuga ntabwo mwe byamananize niba mumaramaze gusinya contract inshuro ebyiri uwambere akaba gitinye no gusinya contract ya mbere ubwo bafite nubuye ikintu ni kuvuga ngo niba ari amasezerano BDF igira amasezerano amwe mu gihugu hose niba dufite sako 116 ni ukuvuga ngo ntago wowe uzagira ikibazo kandi hari izindi sako zasinye ayo masezerano yego ni ukuvuga ngo hari n'utsimba akavuga ati ngiye ndashaka ko iyi close muyikuramo mugashyiramo iyi ukibaza uwo muntu umwe mu gihugu ugiye guteza ikibazo cyo kuvuga ngo tugiye guhindura close muri contract iri gukoreshwa mu gihugu hose ukibaza icyo ashingiyeho kikakuyobe turabafite hano mu karere ka Ngoma yego arakoze Inosa mukanya wenda turaza kugaruka dukomeza n'ikiganiro mbibutse yuko namwe muza kugira uruhare mutanga ibitekerezo muza guhamagara ku murongo wa telefone
tuza kubabwira ndetse mukanya uraza no kuba uri kuri screen zanyu kubadukurikiye ku Zuba TV. Mukanya ndaza kwakira umwe mu bayobozi b'akarere nyine ushinzwe by'umwihariko iterambere y'amakoperative ndetse no guhanga umurimo n'ubucuruzi birumvikana waburimo. Ndaza kumwakira cyane ariko dushimira cyane Jackson kwikiriza ushinzwe ibikorwa mu ihuriro cyangwa se mu ishyirahamwe ry'ibigo by'imari harimo nizo za SACCO ku bisobanuro mwaduhaye. Ndabizi yuko tutaza gukomezanya mu gice cya kabiri cy'ikiganiro ariko mwakoze cyane. Mwakoze cyane kamarade. Ngira ngo mukanyaho turagaruka dukomezanya na Bwana Inosa uyobora BDF mu karere ka Ngoma ndetse n'undi mutumirwa tuza kwakira mukanya muri iki kiganiro kiri kugaruka ku bukangurambaga ku kigega cya ELF cyangwa se kigega cyashyizwe kugira ngo kizahure imishinga y'abanyarwanda yagiye izahazwa n'icyorezo cya COVID-19. Kiganiro mugezweho na Izuba TV ndetse na Radio Izuba kufatanye na RGB ku nkunga ya UNDP ishami rya Loni rishinzwe iterambere. Mukanya turagaruka. Mamanzi rero ntago ntinda kukubwira icy'ingenza arya nubwo ku mukobwa wanjye azashingirwa kuri weekend rita wenda ndabizi barabimbwiye. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri nagira mufasha nguriza amafaranga. Urabizi ko business zanjye ziriya zindabyo zose nta kigenda kubera COVID-19 byarangiritse. Mbese ubu ndaho gusa wahura n'iki wa muvandimwe ugira ngo se ni we wenyine? Ubu mbona nicaye aha nta kintu ndi gukora. Utuntu nacuruzaga yewe ubu simfite n'ikintu cyo kongera kuranguza. Ehe, ese ntabwo mwamenye ko hari ikigega cyashiriweho kugoboka abacuruzi bashubijwe inyuma na COVID-19? Ikigega bacuruzi namwe abikorera ibikorwa byanyu byahombejwe cyangwa byadindijwe na COVID-19 nimugane ikigega kibafasha kuzahura ubukungu bwanyu muhabwa inguzanyo binyuze muri BDF kandi biroroshye. Icyo usabwa ni ugukora umushinga wawe neza ukagana umurenge SACCO kukwegereye ubucuruzi bwawe bukongera kukungukira. Ubu butumwa mu bugezweho na Deco Radio Televiziyo Izuba ku bufatanye na RGB ku nkunga ya UNDP. Mamanzi rero ntago ntinda kukubwira icy'ingenza arya nubwo ku mukobwa wanjye azashingirwa kuri weekend rita wenda ndabizi barabimbwiye. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri nagira mufasha nguriza amafaranga. Urabizi ko business zanjye ziriya zindabyo zose nta kigenda kubera COVID-19 byarangiritse. Mbese ubu ndaho gusa wahura n'iki wa muvandimwe ugira ngo se ni we wenyine? Ubu mbona nicaye aha nta kintu ndi gukora. Utuntu nacuruzaga yewe ubu simfite n'ikintu cyo kongera kuranguza. Ehe, ese ntabwo mwamenye ko hari ikigega cyashiriweho kugoboka abacuruzi bashubijwe inyuma na COVID-19? Ikigega bacuruzi namwe abikorera ibikorwa byanyu byahombejwe cyangwa byadindijwe na COVID-19 nimugane ikigega kibafasha kuzahura ubukungu bwanyu muhabwa inguzanyo binyuze muri BDF kandi biroroshye. Icyo usabwa ni ugukora umushinga wawe neza ukagana umurenge SACCO kukwegereye ubucuruzi bwawe bukongera kukungukira. Ubu butumwa mu bugezweho na Deco Radio Televiziyo Izuba ku bufatanye na RGB ku nkunga ya UNDP. Ngo rero maze kubibabwira duherekeje umutumirwa umwe muri twe ariko twakiriye n'undi. Twakiriye Bwana Ngoga Gilbert ushi umuyobozi w'ishami ry'iterambere guhanga umurimo ndetse n'amakoperative mu karere ka Ngoma. Bwana Gilbert turabakire neza muri studio. Urakoze cyane. Ngira ngo nubwo wenda tutari turi kumwe hano imbere ariko wakurikiye ikiganiro ndetse n'ibisobanuro byatanzwe by'umwihariko na BDF ndetse n'uriya muyobozi mu ishyirahamwe rishinzwe ibigo by'imari mu Rwanda. Ukurikije ibyo twagiye tugarukaho ndetse n'ibisobanuro byatanzwe na BDF bigaragaza ko hakiri imbogamizi mu masako mu gutuma abaturage babona inguzanyo n'ubundi n'ibigenewe, nkamwe mufite no mu nshingano ibijyanye n'ubucuruzi cyane cyane unaciriritse, mwavuga yuko
ibintu bipfira hehe mugaruke no kubukangurambaga umuntu yavuga yuko butakozwe neza kugira ngo abantu babashe kumenya iby'iki kigega cya ILF urakoze urebye icyorezo cya covid cyagize ingaruka nyinshi kuhereranye n'abantu bakoraga ubucuruzi ku buryo hari imishinga myinshi yarabonye inguzanyo muri za sako noneho iyo mishinga kubera ubucuruzi butakorwaga neza muri iki gihe cya covid kubera ingamba zo kuyikumira byatumye abenshi mu bagiye bafata izo nguzanyo batarakoze neza ntibishyura za sako inguzanyo bafashe ibyo rero byagiye bitera ikibazo muri za sako akibaza ukuntu agiye kongera gutanga izindi nguzanyo muri sako nako ku bantu bari bagaragaje intege nke nanone mu kwishyura bigatuma bamwe bagenda biguru intege ariko nanone ikindi nuko nabo ngabona bo basaba inguzanyo ukurikije uko bimeze muri kino gihengera ngo mu bigo by'imari umubare w'abasaba inguzanyo waragabanutse cyane bitewe n'ibyo baba bagiye gukora no kuvuga ngo nk'ibyo bikorwa by'ubucuruzi kubera ko bitagenda neza cyane muri kino gihe usanga n'umubare w'abasaba inguzanyo nawe ugenda ugabanuka cyane ko babona abagenzi babo basabye inguzanyo barahombye icyo dukora rero muri kino gihe ni ugukomeza ubukangurambaga wenda nakivuga nacyo nuko n'ubukangurambaga nabwo bwari bugoye muri iyi minsi nyine kubera izo ngorane za covid urabona ahantu dukore inzego z'ibanze dukore ubukangurambaga cyane ni mu manama ndetse ni mu nteko z'abaturage izo nama rero ntabwo zabashaga kuba inteko z'abaturage nazo ntabwo zaremaga gusa zarakomorewe muri ino minsi kubera ko icyorezo cya covid nakangurira abaturage gukomeza kukirinda kugira ngo nyine izo mbogamizi twageraga zatubozaga kugira ibikorwa runaka dukora byaduteza imbere ubwo zatangiye gufunguka zikomeze zifunguke kubera ko ubuzima buzayo bugenda bugaruka ubwo rero izo nama aho dutangira dukorera ubukangurambaga ntabwo zabashaka kuba aho dukorera ubukangurambaga muri kino gihe ni kuri za media ibitangazamakuru abasha kubikurikirana nanone ugasanga nanone ni bake ariko icyo dushaka gukora wenda navuga ni uko tugiye kongera ubukangurambaga abayobozi ba za sako nabo tubakaba no mu kanya turaza kugera mu masaha 9 kuri webex ariko nabwo nduvuga ngo turaza kongera kubishyiramo turizera ko tuza kuba dufite imibare igezweho ya buri sako naho igeze n'abantu yamaze gusabira inguzanyo ubwo rero nitubikora tugakomeza kubibakangurira n'abayobozi b'imirenge nama baraza kuba bayirimo turizera ko hari ikigomba kuvamo ibyo ari byose bikagenda bizamuka kuko ntekereza aho twaherukiraga mu mezi make yashize ngira ngo byari hasi cyane ariko ubu ngubu ndabona biragenda bizamuka arakoze cyane Ngoga Gilbert akomoje ku kintu cyiza n'umundi twanavuzeho mu kanya inosa hari ubwo nyine abantu bari bafite inguzanyo muri sako zisanzwe nyine covid biraje ije n'ubundi ubucuruzi ni kwa gufunga ni yaguma mu rugo uko yarabyiteze bibatari ko bigenda bituma nawe atanishyura neza sako ngira ngo hari n'amatangazo yagiye asohoka amabanki rwose avuga ati twebwe umuntu utaratwishyura bigende gutya na gutya kubera ko tuzi ikibazo gihari uyu muntu azagerwaho n'inguzanyo noneho ya ELF ate cyane cyane ko none hari n'inguzanyo itazunguka amafaranga menshi rakoze cyane kumbaza icyo kibazo mu by'ukuri usibye kosa ko ari koperative ishinzwe kuguriza no gutanga inguzanyo no kubitsa ariko hari n'ikindi tugomba kureba twe BDF icyo sako yemeje nicyo dukurikiza kubera ko tugendera mu cyizere cya sako kuko sako niyo ibana umunsi ku munsi na bariya baturage bariya abacuruzi babarana sako umunsi ku munsi barayizi nabo na sako nayo irabazi twebwe iyo sako igaragaje ko umukiriya runaka asanzwe yishyura neza sibyo ashobora kuba yarafashe n'inguzanyo wenda akaba n'amezi runaka atishyura bitewe n'ikibazo cya covid twese turabizi sibyo kuko niba uhaye umucuruzi inguzanyo igihe kikagira wenda nka kiriya cya covid batacuruzaga ya mafaranga yakuraga cyangwa se igikorwa yakuraga mu bwishyu kigahagarara akandikira sako akamenyesha ikibazo yagize na sako niba ireba ko nayo iri mu gihugu natwe twandikiye bakatugaragariza ko yagize ikibazo ntiyishyura ariko mbere yaho yishyuraga neza sibyo mbere ya covid yarishyuraga neza ubu twebwe nta kibazo dufite ni ukuvuga ngo yatubwiye ati uyu muntu yishyuraga mbere ya covid yishyuraga neza nta kibazo nubwo yafite inguzanyo ya miliyari twe nta kibazo tugira amafaranga arayabona kubera ko mbere ya covid yarishyuraga neza mbere ni ukuvuga ngo mbere y'ukwezi kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu yishyuraga neza uwo muntu wese
tumuha amafaranga nta kibazo ntago tumubuza gusaba muri sa kugeza nta ntago bishobora kuvuka mu none y'ikibazo cyuko sako yagwatira amafaranga aturutse muri BDF muri iki kigega hanyuma sako ikavuga iti yaraturimo miliyoni yaraturimo wende 1800 none yatse miliyoni reka dufate 800 tumuhe 200 buriya bakaba babikubirana iyo kese niba yaranabayeho mwana yidusaje okay murakoze buriya BDF hano tugarukira twebwe no dushitsa amafaranga kuri konti ya Sako ntabwo tuyashyira kuri konti y'umunyamuryango BDF igarukira uburenganzira bwa bugarukira mu gushitsa amafaranga kuri Sako iyo amafaranga amaze gushyira kuri Sako ikiba gisigaye abasigaye Sako mu kubungabunga cyangwa se mu gukoresha amafaranga cyagenewe wenda bashobora sinzi ntabwo nabatekerereza wenda ariko sukuvuga ko bitaba n'umuturage ashaka guhamagara ati ngiye amafaranga ngiye bafatiriye ariko twebwe nka BDF inshingano yacu niyo kugeza gute kugeza amafaranga kuri Sako wenda dushobora gukora nuze monitoring ko dushobora gukora monitoring twavuga ati se ya amafaranga aragenewe umuturage yamugezeho aho niho tumenya ikibazo ntekereza ko ari na ngombwa kuko n'ubundi yambuye Sako namwe ababambuye ni ukuvuga ngo namwe wamuhombye iyo mukora ya monitoring cyangwa se kwa kureba ya amafaranga twatanze nka BDF ese yageze ku muturage yafashe iki umuturage aho niho tumenyira niba aramugezeho ikibazo ho nacyo wala ibintu nk'ibyo tugaruke ku kijyanye no kwishyura ayo mafaranga wavuze ko ari mu myaka ibiri yishyurwa te bigenda bite ubundi iyo amafaranga yose kimaze guhabwa amafaranga hari icyo bita gahunda yo kwishyura cyo twita mu cyongereza repayment plan hari gahunda yo kwishyura inguzanyo ubundi ni 8% twebwe nka BDF dusubiza ayo twabahaye ariko inyungu zikomoka kuri ayo mafaranga yose asigara muri Sako noneho umugererwa bikorwa we aba yaraganiriye na Sako igihe cyo kwishyura ashaka kuvuga ati ngiyewe ndishyura mu myaka ibiri nkuko wenda se ushobora kuyirenza cyangwa se ndishyura mu mezi abiri cyangwa se mu kwezi kumwe cyangwa se ndishyura buri gihembwe gutyo ariko ashaka kuvuga ati ndishyura mu mwaka umwe nishyura buri kwezi icyo gihe iyo bajyanye na amasezerano bajyanye na Sako niyo yubahirizwa ndagira ngo ngire udusobanure ku bijyanye n'ipatente ngo izisabwa kugira ngo umuturage abone ari amafaranga umusoro okay murakoze mu by'ukuri dufite muri iki gahunda ya IRF dufite ubwoko bubiri bw'ipatente ubwoko bwa mbere ni ipatente yishyuwe mu kwezi kwa mbere cyangwa se ikishyurwa mu kwezi kwa kabiri cyangwa se kishyurwa mu kwezi kwa gatatu kwa 2020 iyo ni patente y'ubwoko bwa mbere agomba kubagaragaza yego patente y'ubwoko bwa kabiri ku muntu udafite ubwa mbere twavuze niyishyuwe ubwo nuwa wundi wishyuye mu bukererwe birumvikana niyishyuwe mu kwezi kwa kane kwa gatanu kugeza mu kwezi kwa 12 kwa 2020 ariko bitewe nuko tutaba twizeye ko mbere ya covid yakoraga tumusaba n'indi patente ya 2019 nzakora niba kumvikana tumusaba n'iya 2019 kugira ngo turebe ko icyo gihe nawe turebe ko yakoraga yego n'izo patente z'ubwoko bubiri dusaba ndagira ngo noneho duhe n'umwanya abantu badukurikiye ushobora guhamagara kuri 0788241090 ni nimero iri kuri screen zanyu ku bantu badukurikiye bari kuri televiziyo ubwo kuri radio ni kuri 0788241090 hanyuma ukaba watanga igitekerezo cyangwa se ukagira ikibazo ubaza muri iki kiganiro mbibutsa ko turi kuganira ku kigega Nzahurabukungu imikorere yacyo cyangwa se n'ubukangurambaga kugira ngo abantu bakigane hari abamaze kubona ayo mafaranga ariko hari n'abategereje kuyabona ni kigega rero cyashyizweho mu rwego rwo gufasha abantu bose bafite imishinga yagizwe ingaruka na COVID-19 iki kiganiro mukamu gitegurirwa na Radio Izuba na Izuba TV ku bufatanye na RGB ndetse na UNDP ari nayo itera inkunga iki kiganiro nuko nguko rero bimeze ushobora rero kugira ikibazo ubaza hanyuma tukakwakira twumva umuntu wa mbere alo mwiriwe mwaramutse nako muraho yego ninde tuvugano irere he rwemasha mu murenge na mu Nyagatare yego rwemasha hanyuma uyitwa nde yitwa Ruyenzi Enoka inde Ruyenzi Enoka Buyenzi
Ruyenzi Enoka. Yego, Enoka. Hanyuma tubwire wowe. Nanjye basobanura kuri iki kiganiro murimo. Aya mafaranga nyine muvuga ya BDF. Yego. Umuntu niba wenda yacuruzaga nyine bigahokorera COVID. Kandi akaba yarasanzwe afite umwenda muri SACCO. Yego. Nyine nk'uko babivuze ko abantu byagenze nabi. Ntabwo SACCO yakwanga kumuhereza kumwemeza. Baravuga ngo bavuze ngo byemezwa na SACCO, ibyo byose bakabikoresha mbese nibyo nawe bakurikiza. Noneza ko nijoro kwangira umuntu kumushinga kubera ko abafite umwenda. Icyo ubaza ni uko bashobora kuguha amafaranga n'ubundi umwenda ugihari. Yego. Sawa, urakoze cyane. Arakoze. Yitwaye no kari Rwempasha mu karere ka Nyagatare, nawe aradukurikiye ati ni nka cya kindi nari maze kubaza, wenda inosaraza gukongera gusobanurire. Reka twakire n'undi niba hari. Turakira undi muntu ku murongo wa telefone kuri 0788241090, hanyuma nawe ugire icyo ubaza muri iki kiganiro turi kugenda tuganiraho, by'umwihariko ku bukangurambaga ku kigega Nzahurabukungu aricyo ELF. Ni ikigega gitanga amafaranga kugeza ubu ngubu agera kuri miliyoni y'u Rwanda, hanyuma bayaguha ukaba wajya gucuruza se cyangwa ugakomeza business yawe wakoraga, ariko nanone hakaba nabo ibyo bagusaba ugomba kuba wujuje birimo no kubahiriza gutanga umusoro w'ukwezi kwa mbere, kwa kabiri n'ukwa gatatu kwa 2021 ni ipatante, hanyuma ndetse n'uwa 2019 nyine mu kwezi harya no kwa 12 ni patate 2019 yo ni imwe bagusaba kugira ngo ugaragaze koko mu business yawe yakoraga mu buryo bwemewe n'amategeko. Twumva undi muntu. Alo, waramutse, uragerageza wongera ijwi. Ntabwo turi kukumva rwose, sinkubeshye. Ngira ngo twakakira undi, uwo nguwo niba wenda tutari kumwumva, sinzi ikibazo afite cyo kuvuga buhoro. Turakira n'abandi ku murongo wa telefoni. Alo. Alo. Mwaramutse kamarade. Yego, ninde tuvugana? Nitwa Enoke Mushuti mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Karangazi. Enoke Karangazi. Yego, ngiye icyo nshaka kubaza. Icyo kigo gikorera hose mu gihugu cyangwa gikorera mu wenda mu burasirazuba gusa? Icyo nshaka kugira ngo ni mu Rwanda hose. Okay, nicyo kibazo nari mfite. Murakoze kamarade. Urakoze cyane. Turakira n'abandi kuri telefone kuri 0788 2020. Ajya butugeraho. Ayo mafaranga ayashaka yahera hehe kugira ngo ayabone? Okay, turagusobanurira nubwo twari twabivuzeho. Urakoze cyane Vedaste. Yitwa Vedaste ari Rurenge, ati umuntu yahera hehe? Ndagira ngo ino sabu wenda tuza kugana ku musozo, baza gusobanura neza etape ku yindi kugira ngo abantu barusheho no kubyumva. Ni nacyo gitumye turi aha. Alo. Alo. Wi. Ntebite. Ni sawa. Wanza ni ibesha ariko wane. Urakoze. Oke. Ngira ngo twakakira abandi nka babiri. Alo? Oui. Oui. Ninde tuvugana, uherereye? Ndahindura avocate ndi mu kagari k'Akagarama mu murenge wa Rurenge mu karere ka Ngoma. Yego. Nabazaga ni umuntu wenda wabariziritse nko kuri ayo mafaranga muri kino gihe cya COVID. Akagomeza akayishyura neza, ariko nayo yavuzanye kubera ko iri kunguka amafaranga make akumva yayikeneraho, yayibona ate? Wari uvuze ngo iki? Nabwoga ni wenda nk'umuntu yaba afite nk'inguzanyo muri banki ya SACCO.
kuri kino gihe cya covid we akaba yarabishije neza nyina akayizirika akagomeza akagishyira akemera kujya mahata yego ariko noneho yinguzanya indi ya bibiya tukize kubera ko imuka make nayo kumva ayikeneyeho yayibona yayibona usanga uri umucuruzi urasora neza urasora neza cyane waranasoraga ukwambira kwa kabiri kwa gatatu kwa 2020 cyane rwose okay urakoze cyane witwa nde harya munyankindi revocati imana munyankindi munyankindi revocati abanza ari munyankindi sindi kumva neza munyankindi revocati okay urakoze cyane munyankindi aha we aravuga ati rwose ati nguzanyo nyishyura neza kandi ndo umucuruzi naranasoraga neza ubanza byujuje wenda nubwo atara nta cyemezo kigaragaza koko koko yahombye nacyo kirimo allo wi yego ari kimwe ndikureba kuri zuba yego ninde tuvugano hererehe nitwa Vincent ntuye Nyamata mu Bugesera Vensa. Vensa tuye Nyamata yego Vensa. Yee nakoraga ibintu by'ubucuruzi utakabara Kigali na hano Nyamata. Urongera ijwi nago tukumva. Nane mfite akabara Kigali na hano Nyamata. Wakoraga? Nane mfite akabara Kigali na Nyamata. Ayo wacuruzaga akabari yego. Ariko ayo mafaranga numva miliyoni ko ari make ntako numwa kongera Wowe uravuga ko amafaranga ari make miliyoni imwe ni make wacuruzaga akabari gira ngo araza kugusobanurira umukozi wa BDF turi kumwe hano urakoze cyane yitwa Vincent Nyamata tinacuruzaga akabari ariko amafaranga mutanga ndumva ari make guraza no gukomoza no kubijyanye abacuruza akabari bo bagomba kuba bafite iki allo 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 Mwaramutse. Mwaramutse neza. Ninde tuvugano hererehe? Ndi Komana Emmanuel. Emmanuel hererehe? Ikabuga. Ikabuga yego. Ikabuga yepfo ku murimo. Yego. Nagira mbaze. Ariko amafaranga nayo nsanze ikiganiro kigeze hagati ku mvano vanga bwa BDF. Aba nashaka kubaza ku uburyo yari mu nacyo ko kugira ngo ajye kubona numva ngo avuga ko ari ubucuruzi ariyo nibyo nakoraga ubu nagira mbega ngira ubusobanuro nahabwa kugira nawe rwose uraza gusobanukirwa neza ntabwo yatangiranye n'ikiganiro yabazaga amakuru yo kubona aya mafaranga ngira ngo murumva yuko abantu benshi batanabisobanukiwe neza ari dukurikiye ari Kabuga ndagira ngo wenda nibiza kudukunda tuze kugira n'ikindi cyiciro cyo kwakira abantu kuko iminota yo yatugendanye duhere kuri ibi bibazo abaturage bagiye babaza ariko wenda mbere yuko dusubiza ibibazo bwana Ngoga ukurikije ibibazo abaturage bari kubaza murabona murakora iki kugira ngo abantu barusheho kumva ko aya mafaranga ari ngombwa ko bagomba kuyaka kandi bakayabona bakabafasha urakoze nkurikije ibibazo abadukurikiye bagiye babaza mu by'ukuri urabona ko hari cyari ikibazo cy'ubukangurambaga kugira ngo abaturage bamenye ko kiriya kigega gihari kandi karibo cyaziye ikindi kugira ngo bamenye niyihe imishinga yujuje ibisabwa kugira ngo ibashe yashobora kubona kuri izi nguzanyo yuko nkuko umukozi wa BDF yabivuze ntabwo ari imishinga yose yemerewe kuri iyi nguzanyo ni imishinga yagizweho ingaruka n'ingamba zo gukumira covid ubwo rero uyu guhera wenda muri ibi bihe tugiye gutangira ubukangurambaga bugera ku bantu bose uhereye ku mudugudu kuzamuka kurya abantu bose bashobora kuba iki kigega bagifite amakuru bakitabira gusaba amafaranga tujya tugira ikibazo wenda nacyo reka nkivuge hano muri kano gace turimo wenda barimo badukurikirana ni benshi mu gihugu hose ariko wenda kamvuge wenda kubyo nkunda kubona inahangaha nuko ubona abaturage bacu bakunda kujya mu nyuma dufite imishinga myinshi za wenda binyuriye kuri BDF amakuru agatangwa kuko ntabwo kigega kiziritse muri ngoma ndavanga abaturage bose bafite uburenganzira kuri ayo mafaranga noneho abacu bakagenda buhoro bakazakanguka abana amafaranga bageze kure bayakoresha
nyire ni nako bimeze kuri iki kigega wenda aze kutubwira imibare dufite urasanga abantu hano bayakoresha ari bake cyane wajye kureba wenda nk'ikigali mu mugi cyangwa n'ahandi nkazanyagatari n'ahandi zakayonza ugasanga amafaranga bakoresheje na za miliyari hano wajye kureba ugasanga nta miliyoni 10 zirimo ugasanga nyine ni ikibazo mu byukuri icyo dusaba rero nkabakangura nuko natwe twaje dukangura kare tukajyamo amakuru ngira ngo arahita twumva radio twumva televiziyo izuba igera hose kandi dukunze kwitanga ikiganiro ngo ntabwo ari ikiganiro cy'ambere kivuga kuri RF dukoze hano byumvikana rero ko amakuru agera hose haba mu nama turabivuga za media turazikoresha nabo bagerageze bakanguke bumva ibisabwa turahari twese haba ku biro iwacu kuri office haba kuri BDF amakuru turayatanga wayashaka ntawe twayima bagerageze tujye tubaha amakuru urakoze cyane hanyuma ndagira ngo ubwana Innocent musubiremo mu buryo bw'incamake ariko birumvikana nyine abantu barushaho kumva uburyo babona aya mafaranga umuntu wahombejwe na covid 19 arasabwa iki kugira ngo abone aya mafaranga hanyuma bajye kuyafata nyine yego murakoze reka wenda nse nkunsubira inyuma gatoya mvuge ku kintu kijyanye n'imishinga yemerewe n'imishinga itemerewe cyangwa se ubwo bw'ubucuruzi bwemerewe n'ibindi bikorwa bitemerewe reka tuvuge mu buhinzi n'ubworozi ntabwo gahunda ibareba ndetse n'abashinzwe gutwara abagenzi ndavuga transport ntago ngo ni moto amagare n'abandi okay ariko abandi basigaye indi mishinga yose yaba isigaye yose iremerewe ijyanye n'ubucuruzi ngo n'utubari natwo turimo nabo biyumve ngo batibwira ngo nabo n'utubari natwo turimo ariko be ntabwo twari turimo ntabwo twari turimo ariko uyu munsi noneho turimo kuko dufite n'abamaze kuyabona ubwo rero niyo mpamvu mvuga ati iki gikorwa cyangwa se iyi gahunda ya IREF iri kureba iyo mishinga mvuze ijyanye n'ubucuruzi muri rusange rero ikintu umuntu umucuruzi asabwa cya mbere ni ukwegera sako imwegereye asanzwe akorana nayo noneho niba yujuje ibisabwa akajya ku rutonde rw'abahabwa ayo mafaranga bigenda bite n'ibiki bisabwa ariko nanyo bisubiremo icya mbere ni ukuba ufite ikikuranga nk'irangamuntu icya kabiri ni ukwandika ibaruwa wandikira sako usaba amafaranga ajyanye n'ibikorwa byadindijwe na covid 19 icya gatatu ni ukuba ufite irangamimerere yawe icya kane ni ukuba ufite inyandiko y'umushinga iteguye neza igaragaza icyo twakwita working capital cyangwa se mu kinyarwanda ya mafaranga ushyira mu kintu ukongera ukayabona ntabwo ari ibintu biramba ni ibintu ugura urangura ugahita usubiza gutyo ntabwo ari kuvuga ngo ni amafaranga yo kugura firigo amafaranga yo kugura wenda ameza intebe etajeri oya tuvuge niba uri muri botiki ni urugero reka mfate nk'urugero botiki ni iyo sukari n'ayo masabune n'umunyu n'ayo makorogati n'utuntu tujya dusubiza umushinga rero ugaragaza icyo kintu niwo twemera iyo dusanze wa mushinga wakozwe harimo ibintu bitimukanwa cyangwa se bishobora kuramba igihe kirengeje umwaka umwe turabihagarika ikindi abantu bajya bibeshyaho ni ku bucuruzi ni ku bijyanye n'imyenda hari umuntu uba ufite bari abantu barangura imyenda bakodesha imyenda y'abageni ukavuga ngo ngiye kugura imyenda icyo gihe ntabwo iyo myenda ntabwo yemewe kuko buri iriya myenda ntabwo ariyo ugura ugiye gusubiza oya ugiye kuyigumana iyo rero kugumana ntabwo tubyemewe keretse ari imyenda urangura uhita ugurisha usubiza yego aho byumvikane ko hari abo tuzi ibyabayeho kandi birababaza ariko nta kundi twari kubigenza ikindi ni uko ufite ya patente twavuze bwa bwoko bubiri bw'ipatente twavuze iyo ufite ya patente yo mu kwezi kwa mbere mbisubiremo kwezi kwa mbere cyangwa se kwa kabiri cyangwa se kwa gatatu kwa 2020 iyo imwe ibihagije imwe muri ayo mezi ibihagije ariko iyo udafite imwe muri ayo mezi tuvuze ukaba ufite iy'ukwezi kwa kane kugeza mu kwezi kwa 12 kwa 2020 tugusaba n'indi yo ya 2019 yego aha ikindi ugomba kuba ufite n'inyandiko ivuye mu kagari igaragaza koko ibikorwa byawe by'ubucuruzi byadidijwe na covid 19 kuba utubari kiyongeraho kiyongera kuri ibyo mvuze bigera muri 2076 ikiyongeraho ni uko bo bafite umwihariko wo kuzana icyemezo kivuye ku murenge
kimwemerera gukora kabari. Kimwemerera gukora kabari. Iyo ibi bintu byose ubyujuje ukabijyana kuri sako. Sako ntakabuza igeza gute irakwakira. Ikabibaha. Ika noneho natwe hari ikoranabuhanga dukoresha basanzwe babimenyereye. Hari ikora babonga dukoresha noneho bashya muri system iyo bimaze kutugiraho twebwe muri BDF na tura proceeding kugira ngo wa ya mafaranga bari gusaba tugize kuri sako. Ayabona mu minsi ngaha. Ni kuvuga ngo waradufite uvuga ngo ubu turi kwemeza ibintu mu buryo bubiri. Hari igihe sako isabira ubuntu umwe twebwe ntabwo biringa kuri BDF ishami rya Ngoma. Ariko iyo barenze babiri batatu bane batanu kugeza wenda ku mubare tutazi ishobora kuba ijana mirongo ingahe bisaba ko bijya kwemerezwa kuri rw'igihugu kuri BDF Helicota. Yego. Icyo gihe rero wenda dufata bareme nka hagati ya desomene na tuwasomene ibyumweru nka bitatu kugira ngo ayo mafaranga agenje gute aba bugeze muri sako. Icyo gihe nicyo gihe tuba twizeye ko amafaranga azaba yageze muri sako. Keretse iyo habaye wenda ibindi ikindi kibindi kibazo gitunguranye ariko ubundi dufata icyo gihe cy'ibyumweru bitatu. Watubwiye ko umurenge uri imbere ari uwa Rukumberi ukugeza ubu mu mibare kugeza ubu mu mibare ni Kumberi niyo nimara ni kuvuga ngo bitewe n'uko imishinga tugifite muri sisiteme nimara kwemezwa kuko deja ejo kwa gatanu ushobora kuzayipresente Kigali cyangwa se kwa gatatu ikindi nitayipresente rero dushobora kuyipresente kwa gatatu kuko tugira tupurenze imishinga kwa gatatu no kwa gatanu. So iyo rero Kumberi niyo iri imbere ku mishinga mirongo itandatu n'ibiri usibye ko iyo irakiyongera bo no mu kanya naje hano umuyobozi ari kumbwira ati haje indi mishinga haba tuwe mwe mukomeze mwakire amafaranga ije gute arahari nta kibazo rero dufite. Ubutumwa ugenera amasako ni ubuhe? Ubutumwa ngenera amasako cya mbere ni ugufasha abacuruzi bafite ibikorwa byadindiye kugira ngo babashe kugenza gute kuzahura ibyo bikorwa bumve n'iyi gahunda y'inguzanyo iri ku mafaranga makeya kuko uwo mucuruzi nabona ayo mafaranga azabasha kwiteza imbere wenda na sako nayo agenze gute ayiteza imbere ateze n'imbere igihugu muri rusange. Ni nabyo rero twifuza kugira ngo wa mucuruzi ufite ibibazo biti narahombye n'akazi karahagaze hari n'abakozi babuze akazi bitewe na COVID aho bakozi ni ukuvuga ngo uwo mucuruzi nabona amafaranga kongera gutangira na wa mukozi nawe wabuze akazi azongera agenze gute akabona bityo u Rwanda tugire ko byateganyijwe byacu twifuza. Urakoze cyane. Ni nahangaha rero dusoreje iki kiganiro cyagarutse ku mikorere y'ikigega Nzahurabukungu ELF Economic Recovery Fund cyashyizweho rero kigamije gufasha abantu bafite imishinga yazahajwe n'icyorezo cya COVID-19. Ndabashimira abantu mwese mwagikurikiye by'umwihariko abantu batanze ibibazo cyangwa se n'ibitekerezo byabo muri iki kiganiro nisegura ariko no kubatabashije gutambutsa ibibazo byabo nizera yuko kandi ubwo abantu bari badasobanukiwe imikorere y'iki kigega bagiye kugana sako nayo ikohereza dosiye zabo muri BDF ubundi bakabona ayo mafaranga yabo. Mbibutsa yuko mu kwezi kwa 12 k'uyu mwaka ari nabwo ngo bishoboka ko amafaranga aziyongera atangwa ubwo umuntu wo mu Bugesera watubajije ko bavuze ko miliyoni ari nke yumve yuko bazatanga none guhera kuri imwe kugeza no kuri eshanu akaba nyine yayafata ubundi agakora business ye cyangwa se ibikorwa bye bikarushaho gutera imbere. Reka rero nshimire abatumirwa twari kumwe hano muri studio nshimire Bwana Sikubwabo Innocent uyobora BDF mu karere ka Ngoma mwakoze cyane ku musanzu wanyu muri iki kiganiro. Mwakoze nane. Dushimire ndetse na Bwana Ngoga Gilbert umuyobozi w'ishami ry'iterambere guhanga umurimo ndetse n'amakoperative mu karere ka Ngoma namwe turabashimiye. Murakoze cyane. Nshimire ndetse n'umuvandimwe nawe utakiri hano wabashije kugenda Bwana Kwikiriza Jackson ushinzwe ibikorwa mu ishyirahamwe ry'ibigo by'imari Amiri nawe twabanye nawe muri iki kiganiro nubwo we yahise ajya mu zindi nshingano. Ngero nitwa Kamarade Uwizeye ikiganiro mbibutsa yuko mukigezwa na Radio Izuba ndetse na Izuba TV ku bufatanye na RGB ikigo cy'igihugu cy'imiyoborere ndetse n'ishami rya Loni ryita ku iterambere ryo UNDP. Mwari kumwe nanjye Kamarade Uwizeye murakomeza gukurikirana izindi gahunda Izuba TV yabateguriye.